mbese urashaka kwa kubatura mu byaha baguha amahoro yo mu mutima urashamuramira we guhorwa guza emera ugengwe nawe aza gutunganya kuboneze amaraso yakweze w'ibyaha akuzuza urukundo rwe rwiciriwe mera kujyugengwa nawe mbese urashaka kugabana k'ubugingo ngo wibere mu bwami bwo mw'ijuru urashaka kumara amaza muri byose emera ugengwe nawe aza gutunganya kuboneze amaraso yakweze w'ibyaha akuzuza urukundo rwe rwishimiwe mera kujyugengwa nawe. Cyari bisenge Data udukunda turagushimye turaguhimbaje tugushimiye uburinzi bwawe n'imbabazi zawe byabanye natwe utugejeje muri aya masaha y'igicamunsi cy'isabato tugihumeka umwuka w'abazima izina ryawe rihabwa icyubahiro tugushimiye amagambo yawe waduhaye tugushimiye umutekano waduhaye waba uw'ikirere waba uw'umubiri tugushimiye ko ukomeje kubana natwe ngaho nanone twishyize imbere yawe nk'uko watangiranye natwe ukomezanye natwe duha amatwi yumva n'ayumvira uzaduhe gusoza neza tubyambarije mu izina rya Yesu. Rero tugeze mu mwanya w'ikibwiriza tugiye kuganira ijambo Imana yatugeneye natwe ngo tubabwire ubwo rirabiri ridufasha namwe ribafashe tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo mama arampungisha ngatumbira ikiyoka mama arampungisha ngatumbira ikiyoka riri kumvikana se mama buri wese afite nyina cyangwa se mama araduhungisha tugatumbira ikiyoka mu bundi buryo buriya ntabwo turi bugiye kureba Bibiliya nk'uko yabyanditse dushaka kugira ngo tuganire mu mwanya Imana idutije ahangaha imbere yanyu ariko tuganire iryo jambo birumvikana yuko wenda risa naho ribabereye intuza ariko muryakire gutyo mama araduhungisha tugatumbira ikiyoka iyo dusomye neza mu gitabo mukibuka neza umugabo bita Loti n'umugore we Mukaroti ubushize babitwigishijeho ngo Loti Imana yamubwiye guhungira ku misozi akava i Sodomo n'i Gomora kuko hari hagiye kurimbuka agerageza kubwira abakazana be abwira abakwe be bose barabyanga ahungana n'umugore we n'abana be babiri b'abakobwa baragenda bitewe n'uko Mukaroti atigeze ava mu Egiputa bambe atigeze ava i Sodomo n'i Gomora intekerezo zikomeza gusigara mu mitungo mu mirima mu bakwe be mu buzukuru be
nuko ageze mu nzira, kuko bari bahawe itegeko ngo ye guhindukira ngo arebe inyuma, ahindukiye arebye inyuma ahinduka inkingi y'umunyu. Loti kuko atagombaga kureba inyuma, nta nubwo yanamenye hari yuko n'umugore we yasigaye inyuma. Yarakomeje aragenda n'abakobwa be, bageze ku musozi wa Sowari, nuko babaho ngaho, kuko n'abakobwa be nabo bajyanye ne batarigeze baranga bakizwa, nabo bagezeyo bakora ibya mfura mbi, nuko basindisha se. Bamaze kumusindisha babyara amashyanga mabi atarigeze akundana na bugingo n'ubu. Ngira ngo amashyanga niyo yagiye avukamo ibihararungo byinshi bigiye bitandukana. Aho rero ntabwo ariho turi buke, ahubwo turajya kuri uyu mugambi w'iri jambo ritubwira ngo mama araduhungisha ariko tugahanga amaso hehe? Ikiyoka. Ubwo mu bigaragara turigereranya na Mukaroti. Yaragize amahirwe yo guhungishwa umuriro w'i Sodomo n'i Gomora, ariko ntabwo yahiye uwo muriro, ahubwo yahindutse inkingi y'umunyu. Ushobora reka dusome igitabo cy'ibyahishuwe, niho ayo magambo ari. Mu gitabo cy'ibyahishuwe ni igice cya 12 umurongo wa mbere, muzahasoma amagambo avuga ngo iby'umugore n'ikiyoka. Reka dusome ku murongo wa mbere. Ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru, mbona umugore wambaye izuba, ukwezi kwari munsi y'ibirenge bye, ku mutwe yambaye ikamba ry'inyenyeri 12, kandi yari atwite, nuko atakishwa no kuramukwa, ababazwa n'ibise. Umurongo wa 3, mu ijuru haboneka icyo, nanjye ngapfa urupfu rubi nk'urwo bapfuye, bizagenda bite? Aragenda ahindura amayere, azana uburyarya. Amaze kuzana uburyarya, aragenda abwira itorero ngo yewe, ngo noneho ibyo mwizera nanjye ndabyemeye, ngo nizeye ko ari ukuri. Ariko none ibyo ngibyo mwizeraga ariyo misaraba, ari ibyo biki byose mugende mubizane. Yego, iyi misaraba ya mashapure twe twari dufite, bari bafite ibintu byo guterekera, ibyo byose baragenda birakirisiturwa byose, kuko mujya mumva nta kiriti Imana bivuga, barabikirisitura, biragenda ishapure ihinduka yo gusenga Bikira Mariya. Izuba baragenda basengaga, riragenda rihinduka Yesu. Ukwezi basengaga kuragenda guhinduka Bikira Mariya. Biragenda byinjizwa, imitako n'imirimbo byose byabagaho baterekeraga biragenda byinjizwa mu itorero, batangira gusenga ibigirwamana muri ubwo buryo. Itorero riragenda ripfa kurusha uko ryari rimeze uhereye mu gihe cya mbere rirenganye. Aya mahembe 10 rero, hari abatarigeze bavuga kimwe nabo, ababita abaheruri n'abavandari n'abasitrogoti. Ntabwo bigeze bavuga kimwe na Roma yabagiriye umujinya ukomeye cyane. Imaze kubagirira umujinya, iragenda irahanagura icyo twakwita ngo ni nko guheha. Baragenda bakurwaho bose, na n'uyu munsi ntawe ukomoka ku bavandari, abaheruri n'abasitrogoti ukiriho. Nta n'igihugu cyabo kibaho, kandi byari ibihugu bikomeye byari biriho. Ibyo bihugu barabifashe, ahari ibyo bihugu baragenda bahaha ibindi bihugu bifite imbaraga ku isi. Ubwo mwagiye mwumva u Rwanda bagafata igice kimwe bagacyomeka ahandi, ikindi bagacyomeka ahandi. Ibihugu byagiye bihagabana, ariko igice kinini Ubutaliyani nibwo bugifite muri ibyo bihugu byari biriho. Murakumva ko noneho aho twatangiriye, reka duse naho dukomeza imbere gato. Iyi mitwe, iyi nyamaswa, ngira ngo muzasoma neza. Ahangaha twatangiye twerekana uburyo yahize umugore. Uku guhiga uyu mugore wari ukuramukwa, reka tubivane mu karengane kabayeho muri kiriya gihe, muri mazamagana mu mwaka w'ijana kuzamura, kugeza nko muri 310 na kangahe, kuko ibyabayeho kera bizongera kubaho. Iyi nyamaswa izongera igira ubukana bukomeye cyane. Nababwiye ngo ijambo turi kwiganira gutubwira ngo igihari. Mama nayampungisha nanjye kareba hehe? Mu kiyoka. Uyu mugore ngamaze guhungishwa ngo ajyanwe mu butayu, iyi nyamaswa kuko yari yiteguye kumurya, bigatsotsoba ngo umwana ngo nibyo abyaye byose, ngo Imana yaramuhungishije imujyana mu butayu. Bimugejeje mu butayu, umugore, ariko murumva neza yuko umugore yabyariye aho ikiyoka kiri. Imana iramukingira. Imaze kumukingira,
iramujyana iramuhungisha. Icyo yakoze ni uguhungisha nyina n'iki? N'umwana. Ngo Yesu ngo akimara kuvuka, ngo Herode ngo yashatse kumwica, washaka kugira ngo yice n'amateka ye yose yazakurikiraho. Ngo nibyo umugore yarabyaye n'umwana nyirizina. Yesu kuko yaravutse afite icyo avukiye, Herode ngo akimara kubibona, ngo Satani yamunyuriyemo ngo ahige Yesu ngo amwice ngo amukureho. Ngo namara kumukuraho, ngo nibyo yari kuzakora ku isi byose byibagirane, n'ikigenderewe Imana yari igendereye kuri Yesu nacyo kibagirane. Ngo nuko Yesu ngo muzasoma ngo akimara kuvuka ngo yaje guhunga. Ntiyahunze se, ajya mu Egiputa. Ageze mu Egiputa, Imana yamurindiye iyo ngiyo. Ubu butayu buvugwa, iyo bavuze ubutayu, ni ahantu hatagira ikirisitu na gikeya. Yesu yahungiye mu gihugu cy'abanyamahanga kitazi Imana, ariko kiramwakira. Ni buriya butayu bwari buvuze, ni Egiputa Yesu yahungiyemo. Nuko igihe kiragera ngo uyu mwana ngo azamurwa mu ijuru, ajyanwa ku ntebe y'Imana. Uyu ni Yesu. Muri iyi minsi rero, uyu mugore nanone agereranywa itorero muri iyi minsi iheruka. Itorero ririho rifite intambara riri guhura naryo, rihanganye n'ubupapa, rihanganye n'ubuprotestanti, ariko nanone iri torero rikaba rihanganye n'amadini twahozemo. Ni itorero ry'abasigaye nk'uko babivuze ahangaha. Iri torero ry'abasigaye rihanganye n'iki kiyoka. Iki kiyoka ngo kizakoresha uburiganya bukomeye cyane, ngo nikirangiza ngo kinyure mu madini atandukanye. Aya madini tumaze kuvuga ahangaha ntabwo kizigera cyo gikomeza guhiga, ahubwo aya madini niyo azaduhiga. Aba basigaye bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera kwa Yesu. Hepfo barakomeza ngo umurongo wa 7, mu ijuru habaye intambara. Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirarwana n'abamarayika bacyo ntibanesha, kandi mu ijuru ahaho ntihaba hakiboneka. Cya kiyoka kinini kiracibwa, aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose. Nuko kijugunywa mu isi, abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Aha naho bavuze irindi. Iri naryo buriya Bibiliya igenda ihuza ibimenyetso. Tujyanirane. Bibiliya igenda ihuza ibimenyetso by'igihe cyagiye kibaho n'igihe kizaza n'igihe kiriho. Noneho yarangiza ikabifata ibyo bimenyetso byose ikabihuriza hamwe. Ahangaha nanone batweretse uhereye Satani akiri mu ijuru, akitwa Luciferi cyangwa se akitwa umukerubi watwikiraga mu ijuru Imana, ndetse wahoraga iruhande rw'Imana. Ngo yarigometse, ngo amaze kwigomeka, ngo 1/3 cy'inyenyeri, ngo umurizo wacyo umanura 1/3 cy'inyenyeri. Ngo nuko maze ngo icyo kiyoka kiramanuka kijugunywa mu isi. Ngo kimaze kujugunywa mu isi, ngo n'abamarayika bacyo ngo bakize ngo bamanukana nacyo ngo bajugunywa mu isi. Ngo mu ijuru ngo hacyo ntihaba hakiboneka. Uyu ni Satani bigiye ari mu ijuru ngo amaze kwigomana n'abamarayika. Ngo nuko ngo Imana ibona ngo itakwishimira kubana nawe, ngo nuko iramuca imumanura muri iyi si, ngo araza ngo amanukana na 1/3 cy'inyenyeri mwasomye hariya. Ibi bimenyetso byose ni ibintu bisa naho bihuye. Impamvu nagize ngo twigane iki gice nuko ibyabayeho muri icyo gihe cyo mu ijuru, Satani yigomekana n'abamarayika be, byabayeho mu gihe Yesu yari mu isi. Abayuda barigomeka bashaka kwica Yesu. Bizongera bibeho no mu minsi iheruka, igihe abanyabyaha bazifatanya n'abagatulika n'abaprotestani bihanganye n'abakomeza amategeko y'Imana bashaka kubakuraho. Ibi bintu uko ari bitatu bisa naho bihuye. Igihe Satani yari mu ijuru yigomeka, igihe Satani yakoresheje akarengane igihe cya Diocletian mu itoro rya kabiri rya Simuruna, bakica abantu ngo bakagirirwa imbabazi iriya myaka ikagabanywaho bikazamuka. Igihe Satani yakoresheje mu gihe nari nsomye nanone hepfo ngo igihe Satani yakoresheje muri kiriya gihe akica abantu akabamara, abana b'Imana akabamara, uranone kizongera kibeho. Uranone mu gihe Yesu yavukaga, ngo Satani yakoresheje urwango rukomeye cyane mu Bayuda ngo bamwice,
Imana imuhungishiriza mu Egiputa. Bura n'uyu munsi wa none muri iki gihe giheruka ngo abana b'Imana ngo abasigaye bagera ikirenge mu cy'intumwa n'abahanuzi, ngo none Satani ngo azakoresha ubupapa kugira ngo abahanagureho ku isi, ngo ariko Imana izatabara ngo ibahungishirize mu butayu, ngo nibarangiza ngo nabo ngo bagenerwe igihe cyo kuhamara, ngo Satani ngo nta ruta bazaba bafite kuri bo. Murukumva impamvu nagendere kugira ngo dusome iki gice. Noneho hepfo ku murongo wa 10 ngo numva ijwi rivugira mu ijuru riti, noneho agakiza karasohoye, gasohoranye n'ubushobozi bw'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo, kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi wahoraga bariga ku manywa na nijoro imbere y'Imana yacu. Nabo bamuneshejeje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, ntibakunda amagara yabo, ntibanga no gupfa. Ntibanga no kugenza ute? Ntibanga no gupfa. Nimusoma neza ngo uyu mugore ngo akimara guhunga ngo ageze mu butayu, ntabwo Satani yamuretse, cyangwa se ntabwo iki kiyoga cyamuretse, ahubwo ngo cyaramuhize. Kimaze kumuhiga ngo gicira uruzi ngo rumeze nk'ururenda. Ukimaze gucira uruzi ngo ruragenda ngo rukurikira wa mugore, ngo nuko Imana ngo yasamura isi. Ngo imaze kwasamura isi, ngo rwa ruzi ngo nuko isi irarumira kugira ngo rudatembana wa mugore. Uru ruzi, uru rurenda iki kiyoga cyaciye ni inyigisho z'ibinyoma. Izi nyigisho z'ibinyoma zagiye zikomeza gukurikirana isi, ubu buhakanyi bukagenda bukurikirana isi, ngo ariko Imana iyo bavuze ngo yasamuye isi, ngo isi irarumira, ni ukuvuga ngo Imana yashatse ubundi buryo izana ubutumwa bwiza busa naho bumeze ikinyoma. Abana b'Imana barabwizera, bamaze kubwizera ubutumwa bwiza bawugenderamo. None uyu mugore ni itorero, niwe mama. Ikiyoka ni isi, cyangwa se ni Satani, cyangwa se ni ubupapa mu bundi buryo, reka tubyite gutyo. None itorero riri kuduhungisha ridukura mu isi, ariko twebweho kugira ngo turebe iyo tuvuye, tugukomeza tugahanga amaso iki kiyoka. Iyo tuvuze isi irimo mu buryo bwinshi, cyangwa se iki kiyoka gishobora kunyurira muri iyi si gikoresheje amafaranga, akazi dufite. Iki kiyoka gishobora kunyura mu isi gikoresheje inyigisho z'ibinyoma. Ahantu hose hadufata ku mubiri, ahantu hose duhura, dusa naho duhura n'ibidutunga muri iyi si, ibidufitiye akamaro, iki kiyoga cyahanyurira kugira ngo kitubone. Uri nirwo ruzi rwo kuvugwa ahangaha. Umuntu utiteguye, nubwo isi izasama ikarumira, ariko ashobora gutembana na ruriya rurenda, akajyana na ruriya ruzi. Nyamara kandi mama yari kuduhungisha, ari byo torero riri kuduhungisha ngo ridukure muri iyi si. Reka ndihuta cyane nsome aha muri iki gitabo cy'intambara ikomeye, mu cyigisho kivuga ngo ni mu cyigisho kivuga ngo umugambi cyangwa se intego z'ubupapa. Banditsemo aya magambo, kanze mbabwire ipaje maze kuhagera neza. Ni paje ya 792, niho ndahera nsoma nihuta cyane. 398. Ubwo ni 792 mu bafite iz'icyongereza. Reka noneho nsome ku gasubi ka kabiri. Baranditse baravuga ngo hari benshi babona ko ubutegetsi bwa Gatolika bw'i Roma bufite ubwoba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera uburyarya cyangwa kutagira ibitekerezo bihamye. Bene abo ntacyo babona mu mico no mu myitwarire y'ubupapa
y'ubupapa kibangamiye uburenganzira bw'ibigo byacu byigenga cyangwa ngo bigire ikintu kidasanzwe bisanga mu majyambere yaryo. Hepfo reka muraza kumva aho nagendereye. None rero mureke tugereranye amwe mu mahame shingiro ya leta yacu n'amahame y'Itorero Gatolika. Ubwo ahangaha Elena White yari ari kugereranya iyi Amerika, ari kwerekana uburyo iyi Gatolika izanyuriramo, yamara kunyuriramo noneho iby'Imana ntibihabwe agaciro, abantu bakavuga ngo tugendera ku mahame ya demokarasi. Ni 398 ngo tugendera ku mahame ya demokarasi n'ubwigenge, ariko bari bagendereye kwerekana yuko yaragendereye kwerekana yuko Roma ifite icyicaro gikomeye cyane muri iyi leta ya Amerika. Hari benshi babona ko reka naringeze hepfo gato, itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ritanga umudendezo w'umutimanama ku muntu wese. Itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ritanga umudendezo w'umutimanama kuri buri muntu wese, nta kintu kigeretseho. Papa Pius wa kane mu rwandiko rwe yandikiye abantu bose rwo kuwa 15 Kanama mu 1854 yaravuze ati, inyigisho ziteye urujijo kandi z'ibinyoma cyangwa za kinyamaswa zishyigikiye umudendezo w'umutimanama ni kirimbuzi iyobya. Ahangaha berekanye yuko iri tegeko nshinga rya Amerika rifite amategeko abiri rigenderaho. Niryo bita rifite amategeko abiri, ry'abademokarate ndetse niyo bita abarepublike. Niho muzasoma mu gice cya 13, muzasoma mu gice cya 13 ndetse kiki byahishuwe havuga ngo inyamaswa yavuye mu nyanja. Muzasoma n'inyamaswa yavuye mu butaka. Izo nyamaswa zombi, inyamaswa imwe ngo yari ifite ngo amahembe abiri, ni yavuye mu butaka ahantu hadatuwe, cyangwa se ahantu havumbuwe ari iyi Amerika. Iyo nyamaswa ngo yari ifite amahembe abiri. Ayo mahembe abiri niyo mashyaka abiri mujya mwumva, abarepublike n'abademokarate, nk'uko tubisoma mu gitabo iki gitabo cy'intambara ikomeye. Ngo aya mahembe abiri ngo niyo abarepublike n'abademokarate, ni amashyaka yabayeho yo kwishyira ukizana. Uko wasenga kose, uko wagenda kose, uko wakwambara kose, uko wakwitwara kose, ariko ntacyo bigutwaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niyo mpamvu mujya mubona abantu benshi barigize ibyigenge, nta muco ukibaho muri iyi minsi. N'uwo wagerageza kubibwira, ndetse n'abayobozi benshi b'amakampani usanga ari bo bapagani ba nyuma batagira umuco babaho, ariko ugasanga ni abanyabwenge mu mutwe. Iki gihugu ngo cyamaze imyaka igera muri 200 kiyoborwa na Bibiliya, ariko nyuma y'aha aya mashyaka kimara kujyaho, uwo bita George Washington akimara kujyaho, niwe werekanye yuko bakeneye umudendezo ku mpande zose, haba ku mubiri, haba mu myumvire, haba mu by'iyobokamana, haba mu misengere, abantu bakagenda nk'uko bashaka. Yewe wagenda yambaye ubusa nta kibazo. Ubu ngubu muri iyi minsi ya none hari igihugu udashobora kugenda wambaye ubusa ngo kikwemerere. Ikindi kimenyetso, buri kiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo gifite ibisigo 7. Umurizo wacyo ukurura 1/3 cy'inyenyeri zo mu ijuru zijugunya hasi mu isi. Icyo kiyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukobwa kugira ngo namara kubyara gihere ko kirya umwana we kimutsotsore. Abyara umwana w'umuhungu uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma. Umwana we arasahurwa ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo. Uwo mugore ahungira mu butayu, aho afite ahantu yiteguriwe n'Imana kugira ngo bamugaburireyo kumara iminsi 1260. Mu ijuru habaho intambara. Reka se nkaho ngarukiye kuri 6, ahandi turahasoma twihuta.
ubu buhanuzi bw'ibyahishuwe ntabwo buvuga ikintu kimwe, buvuga ibintu bigenda bitandukanye. Ahangaha muri ubu buhanuzi mwumvise yuko havuzwemo inyamaswa, ikinyamaswa gifite imitwe 7 n'amahembe angahe? Gifite amahembe 10 n'imitwe ingahe? 7. Barongeye batubwiyemo umugore wari utwite agiye kubyara, ngo abyara umwana w'umuhungu uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma. Naho batubwiyemo iryo jambo rindi. Nuko barakomeza hepfo, batubwira ikindi, ngo abyara umwana w'umuhungu uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma. Umwana arasahurwa ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo. Uyu bari bavuze hano nta bundi buhanuzi bwinshi, ni Yesu. Uyu ni Yesu wasahuwe. Uyu nguyu akajyanwa nubwo yahuye n'ibibazo. Ibi ngibi biragenda bigereranya neza, muraza kubyumva wenda nyuma. Ngo uwo mugore ahungira mu butayu hafite ahantu yiteguriwe n'Imana kugira ngo ahamugaburire namara iminsi 1260. Uyu mugore nanone batubwiyemo ikindi, baratubwiye ngo baramuhungishije, agiye mu butayu, agezeyo ngo ni ahantu Imana yamuteguriye agomba kumara 1260. Iri tsinda naryo rivuzwa ahangaha ryagombaga kumara iyi myaka 1260. Ni akarengane kigeze kabaho, karenganije ubwoko bw'Imana iyi myaka. Muzabisoma ngo cyokora ngo iyi myaka yaje kugabanywa, ngo itagabanywa ngo bagombaga gushirira ku icumu. Buriya Bibiliya ikibereye nziza, igenda ifata ibintu ikagenda ibigereranya n'ibindi. Uyu mugore muri iki gitabo cy'ibyahishuwe, iyo bavuze umugore muzabisoma neza, agereranywa n'itorero. Uku kubyara, itorero iyo ribyara cyangwa se iyo ryihanisha, icyo gihe riba riri kubyara, niko kubyara. Kuramukwa kw'ibise rero ni igihe wenda twagereranya igihe abana b'Imana bajya bakora amavuna bakajya hirya no hino, hakabonekamo abantu bitaba bakitabira ijambo ry'Imana, bakaza mu materaniro, baba abashyitsi babiki benshi cyane, bakaza muri ayo materaniro biteguye kwakira ijambo ry'Imana. Imitima yabo igakabakabwa. Iyo imaze gukabakabwa bakakira iby'Imana, icyo gihe ngo bahinduka abo bita ngo ni ibiti. Hari ibiti bito, hari ibiti bikuru, hari n'ibiti, hari n'ibyatsi. Muzabisoma no mu gitabo cya Yesaya, ayo magambo barayanditse mu gice cya 35. Uyu mugore wakimara kubyara, ngo ni itorero. Ubwo turahita twihuta cyane. Ni itorero, turava mu mvugo ya gihanuzi mu mvugo y'umwuka tujyane ku biriho. Iri torero ngo rikimara, twasomye ngo ni igihe cy'ikiyoka cy'imitwe 7 ndetse n'amahembe 10. Iyo bavuze iyi mitwe 7, nk'uko ibitabo bimwe n'ubusobanuro bwa Daniel n'ibyahishuwe bajya babisobanura, ndetse n'uko igitabo cyitwa ubusobanuro bwa Bibiliya babivuga, iyi mitwe 7 bari gusobanura iyi mitwe 7, iyi nyamaswa y'ubwayo ni Roma. Ni Roma. Muzasoma muri Daniel ngo izo nyamaswa ni nuko arenye mwabonye, nibo bami bane bazaduka mu isi. Bagerageza kuzivuga bahera ku ya mbere bageza ku ya 4. Igitabo cy'intambara ikomeye nicyo cyabisobanuye, cyerekana iyi nyamaswa neza, cyerekanye umugore wicaye ku nyamaswa ni Roma. Noneho ngo iyi mitwe 7 ni imisozi 7 Vatikani yubatseho. Iyi bita Vatikani no mu mateka abantu bajya babyiga, iri ku dusozi 7. Ntabwo nibuka amazina yatwo, ntabwo nayateguye amazina y'iyo misozi yose uko ingana, ariko ni agahugu gato cyane gafite hegitari nke cyane, ariko gafite ubutegetsi bwose bushoboka. Gafite abaministre, gafite perezida ariwe papa, kakagira abayobozi bose bashoboka, kakagira n'ingabo zirinda uwo mukuru w'icyo gihugu. Na banyamahanga bagiye gufata baraza nibo barinda papa. Nta nubwo ari abataliyani bamurinda, arindwa n'abavuye mu gihugu bita Ubusuwisi, nibo barinda papa.
bamwita ngo n'abagarde, n'abarinda papa nyine, baba barabiherewe imyitozo ikomeye cyane. Ako niko gahugu kubatseho iyo misozi 7, ayo mahembe 10. Muzabisoma neza, ni ibihugu 10 by'ibihangange byari biriho byategetse